By'iki gisaza birangiye, mama ntabwo nzi iyo yagiye kwisangira uriya mugore, kandi ntakiraga inkoko. Ndi gukora iki? Wabonaga kuba mayibobo bitambera. Agozane n'ubu tubwirirwe. Ese ko ukoraga ibintu uri kwinubira kandi urabikora, bagura kujyana indi urabikora? Amasirasi, amasirasi wa mubyeyi we. Karame. Ntituvugana. Mbese mwaramutse? Aramutse neza. Ubu nibyo mugiye kugenda? Ngiye kugenda mu kanya. Narize ngo nguhe agatoki ukoreshe mu nzira. Urakoze, mwana wawe. Unyaruke, ubwo uzaba uragaruka kureba umuhungu wawe nongera kumukunda. Aho ku Imana hasubize, mwana wanjye. Sawa, rero ngaho utegure ugende. Murakoze, si ureba nagirwa nawe. Ibintu ni ukubikora uri Fata uyu kwikanga. mweyo wanjye gera. Wakubura cumbika ngo ninde wagukuburira? Iyo umbwira nawe nakaraba. Fatanya na nyoko sha. Urasonza, arateka. Umugore wawe waramutaye arigendera ngo njye ngukuburira, ibyo birakureba. Buretse no koza isafuriya bikunanira. Yoze kubera ari wowe ushonje, nta nzara mfite njyewe. Nta n'ibiryo ufite byantera appétit yo koza amasafuriya. Sawa sawa. Sirasi, we Sirasi, mva hano nkubwire. Umeze ute se? Iyi gato koheretse aha ngaha ni ukubera iki? Nkayifata uyijyane mu kabati, ugaruke hano nkubwire. Indagire. Nzaguca ngo usinde, nkagusesa ku rusenda mu matwi wagisaza. Yabuze uraho. Mbega mwana wanjye, narinzi ko bakwishe. Komera, mwana wanjye. Umeze ute? Uri muzima se ubu hose? Warakomeretse amaboko ko bayapfukapfutse? Mwana wawe, byakugendekeye gute, mwana wa mwana wanjye? Yahiye intoki, warahiye, baragutemye. Papa Makuza wamukuye? Papa Makuza wamukuye? Icara hano nkubwire. Nica intebe za mama. Mabuye se yaraziguze? Icara hano nkubwire. Nsanze. Ufite ikihe kibazo? Bose nta kibazo nsigaye mfite. Ntabwo ujya uravuga cyane sha, ntabwo uba wariye. Ufite ikihe kibazo? Uramubonye, urabyimbye, umaze iminsi uri kumuhiga. Ako wagira ngo mufitanye gahunda. Ari kwinjira wagira ngo yarayubatse, ariko ubwo azi ko iyo amaze iminsi ntahazi. Si isafuriya se ubunyoze ahageze se guteka wabivamo yanacishamo ijisho sha. Kandi ugasanga none ari kanyindi uri kugoza ku nkeke. Umva sha, dore mama wawe yakunsigiye rero, njya kujya ndaguhemba neza, mbashe no kukugurira imyenda. Uri kubyumva? Rwose. Hasi aho ngaho bugiye, dore nanjye kubona rero bagasubira impamvu ngicyo kintu bambwira. Papa Maguza, gira ku mazi. Ese ko nje nkakuvugisha, ahubwo ko wari umbambaje, byakugendekeye? Nta nubwo wari unkumbuye, ahubwo ni ukuntu ndeba nabi. Siko wari untuye hano hasi, ngize ngo ni inyota ufite, nari nkuzaniye amazi. Ko amazi yawe. Byagenze bite? Mbese warwaye? None si wabaye iki? None si watashe nijoro barakukubita nijoro? None si ushaka iki kuri kwanga no kumvugisha? Habaye umugabo mu rugo ni ukugenda ugatahira igihe ushakiye. None si ntabwo uzi ibyo nayo naragiyemo? Ibyo wari waragiyemo ndabizi. None si wase wareka nkakubwira uko byangendekeye, ariko ukareka kundakarira? Amagambo yawe nkeneye. Uyu myaka 28 tumaranye, iyi ngeso nibwo uyise koko mugabo wawe? None si byakugiye? None si wari unkumbuye basi? Bari bagukumbuye, urukumbuzi rurashize, uraje. Siko ndi kumva byahinduye isura ibyo muri uru rugo. Byahindura isura se? Oh. Kari sawa. Ya, ni meza, urebe inyuma kabisa. Abe nakuvuga. Amayinite se ntabanyakuye he? Makuru uri hehe siko ngukumbuye? Sha, ndi mu rugo, ndi na njyenyine, ushaka waza ukandeba. Mani nkumbuye ku bintu seriye. Nanjye nuko. Uri kumwe nande mu rugo? Ndi njyenyine. Mani none sinagukumbuye ko ndi kumva nshaka gutekera agakokora, ntabwo waza mu rugo? Ah, aho waba ugize neza. Mu rugo si shaka tukajyaga tukibye. Nagutekera agakoko tukaniryamira. Nanjye ndi kumva mbishaka kabisa. Siko ndi hafi y'iwanyu. Vayo undebe ntare. Iwanyu batamfata. Nta muntu uriyo, ntugire ikibazo. Ngwino duhure ahubwo nsuhuze. Ngwino. Ngwino ntabwo nari iwanyu mu rugo. Uri hehe? Nako ndi kumva ngashaka. Iwanyu nawe ndagera iwanyu. Naje. Umuryango wanjye. Bimeze gute mbese ari wa muti? Ariko ndakumbuye. Tugere no hirya iwacu. Tugende, kaze mazi. Udukingirizo si turi hema ko nta n'igikoroto mfite, ndatugura iki? Utaratugura uriya mugore agiraga amafaranga aratugura tu. Nanacunga nabi nanamurongorera aho ngaho nashaka agatwika ibyo biramureba. Ariko sira kuri gukubura ahantu wakoze, Kandi urananiye. Yose mba nabyutse ndi gukora. Uzajya uranshogoranya nakana nawe amaheru ndakubwiye gukoropa ugakubura nta kibazo. Ndazonga gufata itoroshi ukorope hano hantu vuba wa kinyamwanga we. Kagere vuba ngende gushakisha ko nabona utwo kurya. Inshuti zo mu isi ntakigenda zigukunda iyo uri mu munezero. Ibinyaganza ari kumva uruhagaze nk'imbwa. Sirasi we! Cyore niko nyina Mariya, ibyo byatangiye ryari? Wowe n'umukozi wanjye, ariko noneho kandi nagwisha nta soni ufite. Nakwereka kunyiterura guhoberana n'umuntu se si ibintu bisanzwe. Urugo rwanjye se aho ngaho ugiye kuzaza uza kuhakora? Ndakwiyamye, ndakwiyamye. None se mu rugo rwawe guhoberana n'umuntu si ibintu bisanzwe? Abakobwa iyo muhaze umva umukozi wanjye rero sinshaka ko njya kumugomera. Ni nawe watumye adakoropa yiwe ahagaze nk'umurambo, nta soni. Simaka nkubaze, kuva ryari utangira kumbwira? Nta kintu urambaza. Nyine kuva ryari? Singushaka n'umukozi wanjye. Serious? Sereka ndabikubwira. Mama. He, umajije kubyimba sha, hareka abagore bu warambyaye se ngo ugere nk'urukundo rwanjye. Ndakwiyamye muko, ndakwiyamye. Muraho. Uraho Kavi? Yego. Mwaramutse gute iwanyu? Aramutse neza. Utari uheruka kuza kumusura? Nari nararwaye. Nari ndi Ntabyo wamenye? Ama mbiretse mbanza nkwiganirize, ni kare. Uraho nkuzanira agatebe ube wicaye, ko ndi kubona n'akavura kagiye kugwa, cyangwa twicarire mu nzu? Oya, reka twicare hanze, n'ubundi sintinze. Reka nkuzanire agatebe. Nibuka ndi kubona wabaye umusirimu, ya mitsatsi wayikuyeho, noneho wabaye agakobwa keza kaberanye n'umuhungu wawe. Wicaye. Cyo ngaho mbwira amakuru. Amakuru ni meza. Mwese mwaramutse neza? Mukecuru araho? Ari aho na bwa burwayi bwe. Amakuru ya hano? Si amakuru ya hano, yewe urabifuza ahubwo uranyibutsa mukobwa. Uhorana amaganya. Yewe, amaganya se ahubwo azarangira muri uru rugo? Ubwo maguzanya n'ubundi twongeye kumubura. Ah, reka ibyamaguzanyo, mbwira ibya Sirasi. Sirasi ameze ate? Yewe muko, uzi ibyambayeho mu mujyi kwa Sirasi? Ni agahumamunwa. Byagenze bite? None se ni wowe nyina wa Sirasi? Uramuzi? Sirasi ndamuzi, ariko se Mana Mwana yanjye. wanjye uramumenye? Aramuzi kuko nawe Kariya kana baraturanye kitondaga kandi kuriya. Ko se ako kana urakazi? Ako kana ndakazi, ka kana bahembye 1000. Ego mwokagirema, yamuhembye 1000? Nese n'uwawe 1000. Yewe, ndumiwe. Kandi ngo yari akoze amezi Njyemo 5. Agapira disi, niyo mpamvu ataje mu rugo. Yewe, iki kibazo kirancanze. Mana we! Noneho ni wewe? Cya Sirasi. Ni njyewe wa. Wewe mbe mwana wanjye. Komera, komera. Wari waragiye mwe? Kure gutya. Ni birebire. Yewe, uraho? Ni wowe mugabo w'uyu mugore? Ni wowe wari warajanye n'umuhungu wanjye? Yewe, kumbe nuko byagenze. Mwana rero ni uko bavuga ngo amarira y'umubyeyi atemba ajya mu nda, naho ubundi sha numva nanarira pe. Nanjye ntabwo nari nzi ko ari uko byagenze. Uriya mugore. None se Sirasi waramugaruye? Umukobwa we si uzi ngo naramugaruye, ntabwo nigeze mugarura. Kuki wamusigiye uwo mugore umeze gutyo? Umva yewe, burya koko ngo Imana irebaga ibizaguruka ikabica amababa. Umugore wuriya nyirabuja wa Sirasi ni umugore mubi, ariko afite umugabo mwiza ntiwareba. Uzi ibintu yankoreye naratunguwe, nta nari nzi ko mu mujyi hakiba abantu beza kuriya. Ariko wari kumuzana niba warabonaga adafashwe neza. N'ubundi nari ngiye kumuzana, kubw'amahirwe rero umugabo wuriya nyirashana abarambwe ati rero wa mubyeyi we, ntabwo nari nzi ko umwana wawe bamwirukanye, ati ahubwo icyo ngiye gukora njye ngiye kubyirengera byose, ubundi uyu mwana ni njye uzajya umuhemba mukurikirane, ati wizere ko bari mu maboko meza. Si uko agatima kagarutse umwana wanjye nkamusigayo gutyo. None se umugabo se akunda kuba hari mu rugo? Yewe ntabwo akunda kuba ahari, ariko ngo sinzi iyo yari yaragiye kuranga ibibanza, nasanze yagarutse ari nawe wagaruye Sirasi. Ubwo rero uwo mugabo yarambwiye ati nta kibazo, yewe amanitike aranamuhemba, yewe n'amafaranga bari baramwambuye. Sinzi, ntawamenya ubwo ufite impamvu wamusize, ariko numvaga wagakwiye kuba waramugaruye. Mwana wanjye uwo mugore niba amufata nabi kandi umugabo kuzi ubukene buhora muri uru rugo, nari ndamugarura kuzi ko ariwe utwishyuriraga mituweli, akaba ariwe unyoherereza udufaranga nkagura akenda. Kubizi nari ndamuzana muri uru rugo n'amaguzanyo yarananiye, anyanduriza umwana imico mibi. Ibya hano bimaze kundenga. Sirasi ni umwana nirereye neza nubwo nari nyina, umwana wakuze neza w'umunyamico, nubwo bwose n'uriya mugore amubonerana akamufata nabi, ariko ntabwo namuzana muri iyi nzu n'amaguzanyo uri aho, ntabwo byashoboka. Nawe bitekerezeho Kevin, nta byashoboka. Ntakunda, ariko ni ukuzajya tumusura kenshi umuntu akamenya uko ameze. Ariko ubundi ko kuvuga ari ugutaruka kutambwiye, ko nkubwiraga izindi nkuru ukazanka ngo ushaka ibya Sirasi. Sirasi wowe na Sirasi mufitanye iyihe gahunda? Ntacyo. Ubundi se Kevin reka mubaze, wazikundaniye na maguzanyo wenda uburara afite ko yabugabanya? Kiriya kirara cyawe ubona ari do wagishobora? Ubu yarakunaniye ninjye wamushobora. Arega iyo umwana ari ikirara akabona urukundo, njya numva hari ahantu narebye filime numva bavuga ngo urukundo rutsinda byose, nyamara hari igihe wamuhindura mwana wawe. Oya ntabwo bishoboka, ahubwo ndashaka ukuntu njya gusura Sirasi kuko ntabwo duheruka, twagiye turamubura nawe waramubonye. Baca umugani mu kinyarwanda ngo ni akanyarukira ubusa, buri gihe nkubaza uhora. Nta mpamvu ifatika ihari iri aho.